Yumva gwa kuyahuza iki? Nani bisumye isumye pani? Warayiguze? Narayiguze. Ndavuga warayiguze. Nzayibika kugeza igihe nzapfira. Kabisa. Umunsi w'amavuko wa Kenya. Niki wamubwira? Ndamukunda nzamukunda iteka ryose. Uramukunda? Ndamukunda nzamukunda iteka.
Musuhuze bakunze ba Yago TV show mukomeze gukomera cyane muri akababaro mu muherutse kumva ndetse no kumenya muri nyakwigendera umutesi wa se Kenya umudamu wa Jacques Rutayomba turi kumwe hano ni ku munsi tariki 10 z'ukwezi kwa gatatu 2022 ni nayo tariki y'amavuko y'umutesi wa se Kenya uyu munsi rero Jacques yiyemeje kumusura ndetse n'inshuti ze natwe turamuherekeza turavuga tutireka reka dusure Kenya ku munsi w'amavuko tunamusabire kandi twongere tuganireho nawe tumwifurize uruko ridashira kandi twizera neza ko yagiye ariho heza kurutaho yarari Jacques nizere kukomeye ni ikintu kitamenyerwa ndabiza ariko ugomba gukomera siko bimeze kuri uyu munsi w'amavuko wa umugore wawe ni umunsi umeze gute wageze hano kwirimbi n'ubu niho twicaye wamuhaye ururabo rwanditseho ngo sinzakwibagirwa mutesi wanjye uyu ni umunsi wabaga umeze gute iyo mutesi yabaga akiri mu buzima yari umuntu n'umuntu yabaga yishimye ibana sinzi pe yari umuntu wishimye cyane cyane umuntu wishimye utera amabrage twagiye kurya akanyama sinzi kabisa kuri anniversaire ye kuri anniversaire wowe kuri anniversaire yawe muheruka kuba muri kumwe yagukoreye iki iyanjye nta muntu nta kintu kize kibi iyo wowe wamukoreye iki baraje arategereza abantu yari yamara yahamagaye abona nta n'umuje ngo nkore surprise ari aratangara aremera ita etagenda etagenda ginyaginya mugugu ya yanani yambwiye ko agiye ari courage asiga mu rugo ari kandi itari aragenda ngiye ku ngiye kuza ngo arambwira ngo shosho sinani fundukama amaso sanga yerezanye izi nkweto wow izi wambaye ekuri anniversaire yawe kabisa wow nuvuga ngo anniversaire yawe iheruka iyi niyo gifti mutesi yaguhaye wow imana imuhe umugisha kandi tumwifurije iruhuko ridashira amen nyuma y'ibihe bigoye urimo n'uyu munsi nzi neza ko ukirimo nizere ko ukomeye nizere ko uburwayi bwawe ufite icyizere kugomba no kuzakira amen siko bimeze Jacques kabisa ugomba gukomera hanyuma zimwe rumwe mu rwibutso rukomeye udashobora kwibagirwa rwa Kenya n'uruhe ku munsi wa none ndagira ngo uze no kugira ubutumwa umugenera umugore wanjye ibyo namuganye namubonye byinshi cyane kuko ndetse yarihuse yarihuse nawe ku izina ry'imana yarihuse ta ariko iyo nza kubenya wa munsi yanyigaraguraho nkagira ngo ni ibindi kumbe ni ukunsezera ariko atavuga iyo nza kubimenya nari sinzi nari gushaka ikintu nkora kispesiyali ukuntu sinzi yago sinzi kabisa umugore wanjye gusa sinzakwibagirwa mu buzima bwanjye naho uri aho uri ujye umenya ko wanyamuse yakwambitse impeta neza kuvuga ko kiku cy'umweru twari kujya igisenyi kwirega niye fata niye urayifite wayitwaje wa
Iyi niyo meta ye. Ndere mite. Nzayigendana, nzayibika kugeza igihe nzapfira. Kabisa. Toragure, mufashe. Ikamufashe nayibonye. Ngiye. Wangu yini yo meta wagombaga kumwambika. Kabisa. Iyi meta nta wundi muntu uzayambika mu buzima bwanjye. Nzayihona iteka ryose. Abantu badukurikiye bashobora kuvuga kuko hari umuntu ukundaga kirezo zimeze gutyo birashoboka ko yazongera akagira urukundo agakunda undi muntu. Sinzi pe. Sinzi n'ibintu abasimbizi kabisa. Umugore wanjye ntago namushibinye inyuko. Mugu shimana nje komera hangane Jacques hangane zari no meta yitu yibike kanongera nyikubikira no mufuka hari abantu rero bashobora kuvuga bati Jacques iyi ni depression na gahinda gakabije ko kubura umugore we ariko yihangana komere ku buryo bamwe hari n'umuntu nabonye wambwiye ku ruhande arambwira ati Jacques ntimuzamwemerere ko yambika umudamu we impeta muri moruge cyangwa se kwirimbi cyangwa bamusezeraho kuko bizamushegesha cyane aranambwira ati muzamubuze rwose ibyo bintu kumwambika ikanzu no kugira gute ati muzayemubuze kandi cyongiyeho muzamuye hafi mumubwire ko bishoboka ko yagira ubundi buzima buri mundi mugore icyo twamwambise twamwambise kanzu y'abageni kabisa ngiye kumwambika ni meta ndayibura urayibura bango nayibura imwambitse noneho baza kumbwira byashaka yino ngo nagunze yiziye ngo ntabwo ntabwo baza hiri ibiki n'ibiki umwe bari bayihishe cyangwa barayihishe numva ariko byari kugufasha Jacques byari kugufasha kabisa numva se bitaragufashije byaranamfashije n'uyu munsi rero ntabwo twicanga turimo twishimye twicanga tubabaye ariko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima uko byamera kose uyu ni umunsi w'amavuko wa Kenya haciye iminsi ingahe harya tumushyinguye twamushyinguye tariki nk'itandatu twamushyinguye tariki esheshatu cyangwa enye tarikenye twamushyinguye tarikenye uyu munsi ni tariki 10 bivuze ko haciyemo iminsi ngira ngo itandatu yonyine itandatu tumushyinguye uyu wari umunsi we w'amavuko ubutumwa wumva wamugenera buraba ari ubuhe yuko ndakumva cyane Jacques kinamubwira warakoze warakoze cyane mu gihe babandi bari baranyanze warajura uraza uremera uregama my god sinzi kusa imana ikwakire imana ikwakire mu buzima bwayo naramukundaga ndamukunda ndabizi ko nawe yagukundaga nawe yarankunda kandi azakomeza gukunda amen amen nyuma y'ubu buzima haba hari ubundi buzima Jacques niba urimo kugukomeza cyane kandi wabona niyo mpamvu nabwiye ngo impamvu Imana yemera ko rimwe na rimwe ibintu nk'ibi biba nuko hari ikindi ibifite hari ikindi kintu gikomeye Imana ibigufiteho hari undi mugambi Imana ibigufiteho ntekereza ko hari umugambi Imana igufiteho kandi uwo mugambi ntabwo uzatinda gusohora uko byamera kose niba hari ikintu nzi neza ko cyane gushimisha ni ukubona ko wongeye kuba Jacques muzima ugakira uruhande rwawe ruri paralize rugakira burundu kandi ndumva mbyizeye ko bizakunda icyo gihe rero byibuze uzageze no gusura Kenya wawe ukomeye Imana nagunda Imana yadukunda twese kabisa turadukunda twese ariko umugore wanjye ntago izamuku iza
umugore wawe ahantu heza kandi ubyizere umugore wanjye ndagukunda ahuzi ndakuramusa abashuti banyu nabo barakuramusa ntabwo biba byoroshye ikintu cyatumye rero duherekeza Jacques ari nacyo nifuza kubabwira nyamukuru Jacques turifuza kumwimuraho yabaga kuko yahagiriye ibihe bitari byiza kuko ahantu ubana n'umugore wawe akaza kwitaba Imana aho hantu kuhaguma birakuvuna kandi bikakwibutsa byinshi ari nayo mpamvu nifuza ko uyu munsi twasuriyeho Kenya ku munsi w'amavuko reka uwo munsi nanone w'umugisha kuri Jacques tugira ikintu tumukorera kuri iki kiganiro muraza gusangaho nimero ye ushobora kuba utarabonye imihango ya mbere uburyo Kenya yapfuye n'uburyo twamushyinguye ariko ukaba ugiye kuri kino kiganiro niba wumva ufite umutima wo gutanga no kugira icyo ukora kugira ngo Jacques byibuze abone ko atari wenyine urohereza ubutumwa bwawe kuri iyo nimero ngiye kukubwira ni 0782 34 8 91 91 niyo nimero ya Jacques yibaruye kuri Rutayomba Jacques ndetse tunashimira abantu bagize icyo batanga Jacques bose ndabashimira ndabashimira abanyambaje n'upfu rwo gushyingura punani urupfu rwose hose kose ndabashimira bose mvuye ku mutima yego turashimira abantu mwese mwagize icyo mutanga ubwo twakoraga cya kiganiro hari benshi numvise batigize babyumva ngo banabisobanukirwe ntabwo twakoze kiriya kiganiro kubera ko twifuzaga ko Jacques ababara cyangwa tumubabaza cyangwa se tumarira cyangwa se ngo twiyerekane oya twagikoze kubera ko Jacques nitwe muryango yari afite twagira ngo turebe ko tubona contribution yo gushyingura umugore we byarakunze rero mwarakoze abantu mwese mwohereje amafaranga yari ahageze kandi Jacques yarayabonye Jacques abantu bagize icyo batanga kugira ngo dushyingure Kenya mu mahoro neza nubwo nta rupfu ruba rwiza niki wababwira abantu bose bakoze icyo ngicyo aho ngaho bakoze icyo gihe bakoze neza bitanze bose bakagira icyo batanga imana iba imaha umugisha rwose iteka ryose mundi mumbore nago nashoboye kuvuga neza mundi mbore komera kandi ndabizi neza kuri umuntu w'umugabo sinabikubwira ushize uri umuntu w'umugabo cyane uri kwikomeza kuba umugabo hanyuma Kenya ukamubera hatari ukagize ibicuho cye ku buryo abantu batagomba kumenya ko batagomba kukucishamo ijisho biboneye kuko uri umuntu w'umugabo kandi Kenya yagiye mwamaranye yaragukunze nawe waramukunze n'ubu aracyagukunda kandi nawe uracyamukunda nkundaga cyane yarankundaga nagigaza none ikintu cyajyaga cyanyirika ku rukundo rwe nagendaga nk'uko nagendaga nkagaruka nka saa 12 z'umugoroba nagaruka banakampamagara sinzi akongera akamaraga nka saa moya nkamubwira ntabwo nzongera umugore mwiza mbabarira ntabwo nzongera ngeyo mitekereje umutima kabisa komera cyane bizagenda biza gahoro gahoro kandi mfite icyizere ko uru ni rwa ruhande rwa Jacques rurwaye niyo mpamvu mamubona nkubitaho agashyi biba bisaba kumukangura buri kanya nawe ubwe iyo adafite ikintu mu kaboko k'ibumoso abakubita hano ku gatuza kugira ngo izino nyama zikanguke niyo mpamvu mbona arimo gukomeza kugira gutya mukubitaho agashyi kandi ndabizi neza ko azakira ndi no kunywa imiti
buhoro buhoro abantu mwese mwatubaye hafi kandi n'uyu munsi mugikomeje kutuba hafi n'ukuri ndabashimiye mwarakoze mwarakoze ntago twari kubarondora mwari benshi ariko mwatumye dushyingura Kenya mu mahoro kandi neza ndashimira umuntu wese wagize ikintu yitanga waba waratanze igihumbi bibiri icumi amadolari ijana amadolari ijana mirongo itanu amadolari magana abiri amadolari mirongo itanu n'ukuri warakoze Imana iguhe umugisha cyane ariko cyane ndetse namwe mwese mwadusengiye mugatuma Jacques akomera Jacques nguyu hano kandi nzi neza ko tuzamuba hafi kugeza igihe azongera gukomera neza kandi buri gihe kuri iki nzagenza kumusura umugore wanjye kuri iki nzagenza kumutura uko munimbona kanya nzagenza musure kabisa mwezi imana rero nkuko musanzwe mubikora nkuko dusanzwe tubigenza abakunzi ba Yago TV show mureke tubikore iyo nimero murayisanga kuri kino kiganiro ndivuza ko twimura Jacques tukamukuraho yarari hari ya Kanombe tukamushakira handi hano kuba ibyo byose biri mu maboko yacu kandi nzwe tugomba kubikora dufatanyije namwe mudukurikiye icyo mwakohereza kuri iyo nimero cyadufasha cyane tukimura Jacques dufite gahunda yo guhita tumushakira umukozi ugomba kujya mwitaho ariko natwe kandi tuzaba tumuri hafi rwose nimuzagira ikibazo update za Jacques tuzaba tuzibagezaho ko dushoboye hanyuma reka tumureke rwose tumutahane agenda aruhuke ariko mubyumve ko gahunda nuko imeze ni 0 7 8 2 34 8 91 ibaruye kuri Rutayomba Jacques ariwe turi kumwe hanyuma Jacques dusoza ku munsi w'amavuko wa Kenya niki wamubwira ndamukunda azamukunda iteka ryose kabisa uramukunda ndamukunda nzamukunda iteka ryose ndayibona hari ibyiyumviro waba urimo kugira muri ino minsi wumva bishobora kukuganisha ku kwiyahura ntutubeshye utubwize ukuri byari bihari numvise ko bindangiranye ni kwa baye abantu benshi kabisa ariko ndiyangana naryamye nk'umunsi wa mbere nari ngiye kwiyahura ni ukuri kw'imana umunsi wa mbere tuva hano kumushyingura iryo joro wari ugiye kwiyahura kabisa nabonye nsigaye wumva ko wakwiyahura gute wumva ko wakwiyahuza iki warayiguze ndavuga warayiguze hariya ukuntu habagamo imbeho narayigize ngiye kuyitoba ndayibura ariko umunsi ukurikiyeho umunsi ukurikiyeho nibwo nari mu nzu nakinze ndatekereza nibuze uko umugore wanjye ari mu ijuru pe neza ndavuga ni ubu naba niyaburiza iki kandi umugore wanjye ari mu ijuru umva nta mpamvu warakoze reka mbigushimire warakoze kutiyahura kandi ntuzanabikore ubungubu tugiye kukuba hafi urabyumva tugiye kugerageza uko dushoboye kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze guhinduka sibyo turasoje rero turasoje ikintu kugira ngo ntazajya nirirwa mu rugo bikama gutekereza cyane mwanshakira wenda jimu wenda nkabashobora hariya naba ndi bizi ukaba bizi ndaza kuguhuza n'umutrayina nimva aha ngaha ndahita muha nimero yawe aguhamagare muvugane azajya agufasha ibyo ndabyemeye sawa rero komera reka dusubire mu rugo rero kandi Kenya tumubwire ngo isabukuru nziza y'amavuko mu ijuru
aho yibereye kandi turizeye neza ko abayeho neza aho ari yararuhutse hari imiruho yaruhutse reka tumubwire ngo turamukunda cyane kandi tuzahora tumukunda akomeze kugira isabukuru nziza amavuko amen.